Ndabasuhuje bakunzi bacu aho muherereye hose mu isi, mu byo muri gukora byose turabifuriza kunguka, ariko cyane cyane kunguka kumenya Imana. Ngira ngo rero nk'uko mubimenyereye muri cya kiganiro cyacu cyitwa Nezerwa. Ikiganiro cyitwa Nezerwa ni ikiganiro dutumiramo abantu b'abanyempano, abaririmbyi, abacuranzi n'abafite izindi mpano zose n'ubundi bushakashatsi n'ubukorikori bazi, hanyuma bakaza bakatuganirira. Ngira ngo rero nk'uko mubibona kuri kamera zacu, turi kumwe n'umugabo cyangwa se umusore mwiza rwose wanyoye amata, wanyoye amata. Ndagira ngo rero tumwakire, hanyuma atwibwire, hanyuma atuganirire. Turakomeza kuza tugenda tuganira kandi ibiganiro byacu biri bugende neza. Murakoze cyane, turakwakiriye. Murakoze cyane, nishimiye kubana namwe mu kiganiro cyiza nk'iki ngiki. Ariko nyemerera mbanze suhuze abakunzi ba Emmy Habinshuti, banze mbabwire ni murakagira Imana. Ariko izo subscribe mwazikoreye iki? Nizere ko mukurikirana ibiganiro byo kwa Emmy, kuko ni ibiganiro byiza cyane. Barabikurikirana rwose. Ariko mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu, reka mbanze mbabwire ngo nanjye nje ndi Rubanguza ntambara rwa maboko, icumu ryanjye ntirigongera aho ruremye. Guma guma guma. Ubundi nararyibambaye ndigikakarugu rurirambera. Ubwo bana yari igihumbi babanje ko bisunga imbere, ndakwica ntakurashe, ndakegera nkagena icondo ry'ingabo mu byano kariyamira. Abasigaye bati uyu musore ni igikaka, bati mumuharire kuduhabya, maze nanjye ndabahabya. Nitwa Kubana Pacifique, Nduwasengimana wa Rubera Ndinda rwa Rwatambuga, ariko nanone nkaramutwa Rubangukana bigwi twataramye. Uti goma nanjye ndagumye kandi ngumishije mu rugi. Urakoze cyane Rubangukana bigwi, turakwakiriye kandi hano wiyumvemo ikaze. Hano tugira abantu badukunda, hano turangwa n'urukundo. Haba inshuti. Haba inshuti. Buriya haba inshuti yabayeho kubera ko abantu baje bakaba umuryango. Ariko se inaha muracyatarama? Turatarama cyane. Agati kagaturika. Kagaturika kandi kakamera. Akandi kakamera. Ndagira ngo rero dutarame bya nyabyo. Bene haba inshuti mwese nimwigire hino, dutarama agati gaturika kandi gashibuka kandi kamere. Naje kugira ngo twizihirwe rero. Ubu ngubu bayiraye ku kababa nabo. Cyane cyane. Njye buriya nkunda kubabwira ni inkunga ya mbere ni ugupyonda. Hari ahantu haba hari ahantu kuri subscribe haba hasa umukara cyangwa umutuku, ugakoraho, cyangwa se iyo umaze gukora bakwereka n'akazogera nako ugakoraho, hasi bagahita bakubwira ngo all, ugahita ubikoraho nabyo kugira ngo ibiganiro bya Habinshuti byose bijye bageraho ku gihe. Ndaje ngo dutarame bya kinyarwanda agati gaturika, maze twizihirwe. Mu kanya mu bihe bishize, ariko ngira ngo ntabwo ndi umusango aha ngaha. Ubundi sinzi impamvu muba mugomba kunyakira, ubundi ninjye nakagombye kukwakira kuko maze kuba umusango aha ngaha. Ibiganiro byinshi twagiye dukorana, bene Habinshuti bati Rubangukana bigwi ni umutaramyi. Nagiye mbona ibitekerezo byanyu, ni ukuri muri abantu beza, ndabashimiye. Muraba agaciro, muraba akamazi, muraba akavuro. Imana gihanga gihango gasani ka mugasa abakomeze amasunzu, mukomeze kuramba imitago itazima izuba, murambe mu nka, murambe mu Rwanda. Yego rero, twizihirwe rero. Urakoze cyane. Ariko ubundi bene Habinshuti bajyaga bibaza bati Rubangukana bigwi ngo ni mu ntoki. Bambazaga bati Rubangukana bigwi. Rubangukana bigwi ubundi usibye kuba umutahira, usibye kuba ari umusangiza w'amagambo, nk'uko burya n'umusizi, ndagira ngo mbasangize nk'igisigo ho gakeya. Mbanze mbahe igisigo nise Kigali, mubanze mucyumve. Bana muri mu cyaro nimwegere hino, ba basaza namwe mwahunze Kigali namwe nimwegere hino, nimuze mbasangize kino gisigo. Mwiteguye kucyumva? Oya, turi tayari rwose. Uratubwira ibisigo, uraturirimbira, urakora n'ibindi bintu byose. Ibyo watugeneye kuri uyu Kagira munsi Imana. twabyakiriye, twiteguye kubyakira, twiteguye kubyakira, twakwakiriye. Ubwo rero n'ibintu ugiye kuduha byose, ahubwo ubu twicaye rwose, twicaye twateze amatwi. Reka tujye mu nganzo. Kigali, ndi Kigali, ndi Kigali umurwa w'u Rwanda, nakira ababi n'abeza sinitonganye. Burya ndi Kigali, abo umukire abo umukene ntawe nsubiza inyuma, gusa buri wese mwakiriza ibimukwiriye bitewe n'urwego ariho. Nibyo ndi Kigali, abantu benshi bakunze kuvuga ko ngira ibirungo bitandukanye. Yewe ubu mbona ndakaranga impande zose ngahumuza, none ntarakaranga humure, ndiho ndashaka ibirungo. Kigali, ndi Kigali iwanjye amatara araka impande zose, uzanareba iwanjye abadafite nibo bishongora kurusha abafite. Ariko none ngo n'umwe waburaye ntiwamenya ko yaburaye kuko abyuka yihungura, wamubona ukabona akenkemuye kurusha na wa wundi warariye. Mutese wowe uri Rubangukana bigwi. Nibyo nanjye ndi Kigali waba wabakiraho umukino atavugwa kandi bitsindushye nyinshi. Ni ya Kigali wabyutse wumva akanwa kararya ntiwumve, kavuze induru ntiwumve, niba ushonje ntibindeba, gahunda nimenye ibyawe nawe higa ibyawe. Ikindi kandi umenye ibi ngibi, kuba Kigali si ugukwa, umenye umenyere kwizirika umukana n'ubwo uzajya bivamo utubatse ngerekerane. Kigali ndi Kigali, umusore wabyirutse nkunda umurimo, aho nzindukana igitujya ku ndege saa 1, saa 2, saa 3 zikagera igicuku kikanira ntawe uravuga ngo bande, ari nako igifu kiri kumbaza amaramuko. Kigali ndi Kigali. Gusa Kigali igihe muzi igice sinkumenyera inshuti zawe nicyo zikuriyeho, udafite icyo aho ngo warisenga naho iby'umurimo niba utikorera koronezwa, washaka ukarinda uhamerera imvi cyangwa uruhara. Kigali ndi Kigali. Gusa Kigali igira uko isaranganya buri umwe wayigezemo, warya indyo yaho, wakoga amazi yaho, ni mu gitondo inzobe ukayitamura, yewe na bya biganza byaje bihanda wakoramo kumva ni ubuhinja. Ariko nanone kuko ntawe usubiza inyuma, na wa wundi wayikubitiyemo inzara iramunoza, wamubona ukagira ngo arekure regime kandi ibyahekare bwa kiri gutongora se. Kigali ndi Kigali. Ubu niriraga ngira ngo ndi jyenyine, dore na wa munyonzi yahegera hasi kubura hejuru, ngo yakubise za Nyabugogo, Kimisagara, Nyamirambo, ifaranga ryabaye ifaranga. Sibwo we na Nyirimara ati banyakubahwa muragatega. Muhagaze ati wapfa urwupfa gusunika ibyo utabasha, nanjye nti nyamara ariko ushatse wajyaho ukarya umunyaha. Kigali ndi Kigali. Gusa ndabizi Kigali igira uko isaranganya buri umwe, nubwo mba mbikubwira ngo wagezemo ngo warya indyo yaho wagira gute, ntibakibaza impamvu twe tudakenera umushyitsi urara. Burya indyamo zacu zingana ubwiherero, amaguru ni hanze urebye nabi impyisi yayatwara. Keretse abaye uri burare hejuru naho kurara impande naho agasafuriya n'imbabura ntibyavamo. Kigali ndi Kigali. Twana twa sogokuru reka mbihanurire, nta mukuru nk'umuto waribonye, yemwe banyabufundu namwe banyambirire, minuka igisovu nziguruka ubwana mukare nirengagize nigarukire indoga yose, ntume kubugesera nkore ku bisaka byombi, n'indi mihana yose narondoye ngaho nimwiyumve kandi mwumve ibya Kigali, mugabanya amarenda babwiza ukuri, nta kiza gihari kitagusanga iyo mu ntara, ahubwo mushyire amaboko hasi mumenye icyo mushaka, naho ubundi nta mukungu nk'icyaro kigaburira Kigali. Kigali ndi Kigali. Iyo bayita Kigali. Wayumvise Kigali? Nayumvise. Wayumvise ute? Urakoze cyane. Urumva nari natwawe. Nari gikomeje nyine gukomeza kumva. Ariko Kigali urumva ko bumvise Kigali. Bayumvise. Reka tubabwire na Rwanda rushya. Rwanda rushya. Komera kirezi kizihira bene Imana. Bwiza bwibarutse mashini ingenzi nka Ndabaga Nyiraruganza akabanza Gihanga akarwanda n'inguru Rwanda n'uruyange, gikomera bwiza bw'u Rwanda. Komera bwiza bw'u Rwanda bwihare muco utazasanga ahandi, nko gutega urugori n'amasunzu, gufuma n'urubohero, kwiyubaha no kubaha u Rwanda, ni komera bwiza bw'u Rwanda. Komera bwiza bw'u Rwanda bwihariye umuco wo korora inyambi kuko n'inyambo bibyaye bigarama ntibitinzemo ku nyambo bikibaruka inkera kibumbiro, imirizo ku nyambo bikibaruka ingegene nako inyambo yuzuye, mutahira agahabwa impundu kuri ubwo buhanga, ibanga ry'u Rwanda ni komera bwiza bw'u Rwanda. Komera bwiza bw'u Rwanda bwihariye umuco wo kuzimurika bazi harambye zitatse urubera, kuziririmba no kuzihamagara, ubuhanga bwo kwizita amazina no kuzinikiza, guha agaciro amata n'ibyansi byazo, injishi zajisha ibisabo, ni komera bwiza bw'u Rwanda. Komera bwiza bw'u Rwanda bwamwe by'ubwubahiriza kirazira, umwari akaziriza gusogongerwa woshya inzoga y'inteme, gukomeza ingoma ari nko kwisogota, kwicara ku ishyiga ari nko kwiraga urupfu, naho umweko wa nyina akawurebera kure woshya akayambwa bamanika hireba. Ni komera bwiza bw'u Rwanda. Komera bwiza bw'u Rwanda bwamye bwangaho bigunga bwiyambariza yirirwa handi karutaha Imana ya basogokuru na basogokuruza, ibyo bakabikundirana kunywa inzoga n'itabikura gusa no guterekera kubandwa no kuvuba imvura, kandi ntibabihorwe kuko batamenye imwe yabera. Ni komera bwiza bw'u Rwanda. Nanjye umuco wawe narawutoye maze kuwutora, ubwo ndawukunda amarigwa inganzi ngo byiduhetse, jya ubundi navutse ndi rudatinya, nkunda u Rwanda n'Abanyarwanda, nkamenya isano y'Abanyarwanda nk'uko ubuvandimwe n'urukundo tubikomora kuba tubyara. Maze Gihanga araduhanga, ahanga umuco utugenga, si uguhimbarwa turawukunda, natwe tutikabeho sani duhuje. Ubundi se nshuti nkunda, uyu muco wacu ko ari ubuzima bwacu tutawusigasira, ntiwaci kugacira cyangwa ugatora ico. Jyama no ku Rwanda ntugacikaho kuca, nta kimuzo kwikinga nkikinga, ndi Umunyarwanda nibagiwe na mvura nkuvure. Ndabizi bashiki bacu barawukunda, urubohero rwabo ubwo rurakeye, ni ba mutima w'urugo yewe n'inshuti z'umuco n'abiteka bahora ku ruhimbi. Basaza bacu ubwo nizo ntore bagana itorero rikabatoza umuco wacu bakawukunda, no ku rugamba bakaturinda, twe turawukunda umuco wacu ntugacike. Umuco wacu wahozeho kera mu miryango turekesha abasogokuru n'abadayi, bivuga imyato si ugutarama bya Kinyarwanda, binyamamare turabakunda. Natwe abana dukina sambwe, ibisakuzo byinshi ubwo ndabashoza, imigani myinshi ubwo ndabahata, ariko inganzo ingobyi duhetse. Uwanguye umuco nyarwanda uwo ntagatumire i Rwanda ukundi, n'abawukunda bahore bahabwa impundu. Umuco natojwe ubwo ndavutse, bati rubangukana bigwi naze n'uzaba incungu y'umuco, ngo umuco wacu utazacika. Bati rubangukana bigushyireho igicaniro cyawe, ujye uhora wenyegeza uko bwije n'uko bukeye ntikizasinzire. None uracitse mbuze umuziro, n'umumunazwe mbuze icyo nzaraga, yewe habe n'akaririmbo. Ubu se nzikora mbwira uwo mbyeyi ngo hambere byari ibitaramo byabaye gutwika, tubyina k'inyuma saa moya ivuyeho tubyina ntabwo byaruta amarebe n'imparamba. Abantu bene imbara nimuzibukire mugaruke kuri gakondo, nta muco ukurukura igihango. Rwanda rushya, Rwanda rushya, iyo bayita Rwanda rushya. Urakoze cyane. Akira. Ramba. Maze rero mukomeze mutwizihire. Urakoze cyane kandi batwumvise baradukurikiranye. Ariko hari ikintu nari ndi kwibaza. Yego. Ubundi ibyo bintu warabivukanye, warabyize, ese mu muryango w'iwanyu, ba so wanyu, ba sogokuru, harimo abantu bigize bakora ibyo bintu, cyangwa n'impano yiziye ikwiyiziramo gusa urabimenya, warabyize, ni impano wabikuye ni iby'umuryango, ni impano y'umuryango. Hari igihe usanga abantu bafite impano, ugasanga ni impano y'umuryango yabaye kuva kera cyane, noneho ugasanga byagiye biba uruhererekane, noneho bikagera ubu ngubu abo tubona ubu ngubu aribo tubona babirimo neza. Ibyo bintu byaje bite? Ntabwo ndibuze kuza kwizimba muri benshi, reka mbabwire ngo rubangukana bigwe nk'umusizi. Warumbaje ngo urabivukanye. Navuga ko narabivukanye, kuko gakondo k'iwacu kwa sogokuru ni abasizi, ni abahanzi, ni abatahira, urumva ni gakondo kanjye. Rero ahubwo bindi mu maraso, aho kuvuga ngo narakarishye, ubwo nabaye ingaragu ya soma mbike, aho nigiye hejuru ntangira gukarishya, negera ibitabo ndasoma, ahasigaye negera abakuru barampana, barampanura, barambwira bati dore sigara ubangukana bigwe. Kagira Imana rero. Urakoze cyane. Yego. Ibi bintu uvuga ntabwo mbasha kubisobanukirwa neza. Yego. Bizasaba yuko tuzajya twicarana nkabyumva nkongera nkakubaza ngo haba ruvuze ngo iki, hari ibyo mba ntumva neza. Ubundi hari ukuntu bavuga ngo ngumize umusaza rukimvi, ariko ngo nanone ngo umutwe w'imfubyi utanga umusaza kumera imvi, umutima w'imfubyi utanga umusaza kumera imvi. Rero icyo umuntu ashaka aragiharanira, kandi ntekereza yuko tugomba gusa nabyo. Uyu muco ni uwacu, nitwe tugomba kuwusigasira, ntuzacike, ntuzacuye, ntuzatore ico. Aka ni gakondo k'Abanyarwanda mwo kabyaramwe. Yego. Nibyo ngo agahugu katagira umuco burya ngo karacika cyane rwose, karihenangura nta nubwo kanacika gusa. Nibyo rwose. Rero abantu hari igihe bibaza batari se biriya bintu ese hari inyungu byari biguha, cyangwa se ubikora kugira ngo ushimishe abantu? Hari abantu bashobora kubyibaza, nubwo njyewe twahuriye mu birori. Yego. Twahuriye mu birori, ariko ushobora kubabwira bene Habinshuti. Murabona nsa n'umuntu ufite amafaranga. Amafaranga mwitegereze neza, murabona nsa n'amafaranga. Amafaranga rwose urayafite. Ntabwo nsa nayo, ahubwo mumpe amafaranga, mwamaye amafaranga, ushyiraho nimero yanjye bampe amafaranga. Bene Habinshuti, njye nta mafaranga nifitiye. Oya, amafaranga barayaguha kuko abashuti bacu, abantu bacu. Yego. Ni abanyamafaranga. Yego. Utaka rimwe gusa bakaba bayaguhunda. Umva ushyiraho nimero yanjye bampa amafaranga, njye nshaka amafaranga. Amafaranga rwose bagomba kuyaguha. Kandi n'ijana rirabara muyashyiriho. Barayashyiraho, buri uraza kubabwira nimero. Yego. Hanyuma kugira ngo nuwagira ibirori, abantu bagira ibirori, ubukwe, ibirori bindi bisanzwe byaba ibyo mu ngo cyangwa byo muryango mugari hose, ngira ngo urabizi. Aho n'ubundi niho umwotsi bari gufata. 078 3 3 8 4 9 7 4. Ndasubiramo 078 3 3 8 4 9 7 4. Maze mumpe amafaranga, muhamagare, mumpe akazi. Ay'ubuntu ntacyo, niba nta nkahari mumpe akazi nkore. Baraguha akazi. Baraguha akazi hanyuma Kagira Imana rero. Ukomeze nyine kuba muri Kigali nk'uko wahoze uyitubwira. Ntabwo nayivamo. Kigali uburyo Kigali numvaga uvuga ibintu bigenda bisabwa, njyewe numvaga ari byinshi, noneho nari ntangiye kugenda ngira ubwoba, ntangira gutinyamo, ndavuga nti humura ntabwo turi butahe. Ni rero iyi Kigali ukuntu uhise utuma nanjye hari ukuntu nibukamo utuntu gakeya, ndavuga nti rwose iyi Kigali koko irakaze kabyara. Nuko rero ubwo nk'uko bisanzwe Rubangukana Bigwi mwamwumvise, mwamubonye, kandi turamushimira yuko yitabiriye ubutumire, tukaba tubashimira namwe yuko mwafatanyije natwe kumwakira. Ngira ngo rero dusubikira ahangaha ikiganiro Nezerwa, nakagaruka tuzasubira, ariko niba hari ijambo wabwira abantu waribabwira hanyuma tugasoza. Izo zizigiragana ntarayandota mbasheri wintera kumukumbura ikandari nta mahuriro ndabyuka ncana agatara inkesha agafoto ikamasheri mbanza ndetse kukabura igize chance ndakabona ndagafata ndagasoma n'uwo nkunda aracyariho uwo niwe nta wundi ni Habinshuti. Mwokagira Imana bwe, ndabakunda cyane, mukomeze mukore ibiganiro byiza hano kwa Habinshuti, mujye muza mudukurikire, mumukurikire, mumushyigikire, mukore like, mukore subscribe, share ndetse na comment. Ahasigaye ngewe hano hamaze kuba iwacu, nzajya ngaruka dutarame kabyara. Ubwo urakoze cyane, hanyuma Imana ikurinde.